Mbahaye ikaze bakunzi b'Imari Media. Nitwa Viviane. Tugiye kurebera hamwe ibisobanuro by'izina Jean de Dieu, icyo risobanuye, icyo risobanuye abitwa icyo bakunda ndetse n'icyo banga. Ba Jean de Dieu ni bande? Ese witwa Jean de Dieu? Ufite inshuti yitwa Jean de Dieu? Tugiye kukubwira ibintu biranga Jean de Dieu, ibyo akunda, hanyuma nawe uzatubwira. Iyi ni gahunda y'Imari Media, tuzajya tubagezaho ubusobanuro bw'amazina agiye atandukanye ndetse no kubamara amatsiko ku bibazo abantu bakunze kwibaza. Ku ikubitiro, umukunzi wacu yaratwandikiye adusaba ko twamufasha gusobanukirwa izina rye, akaba yitwa Jean de Dieu. Niba nawe witwa gutya, dore iki izina ryawe risobanura. Tuguhaye ikaze, ni Imari Media. Umuntu wa mbere wiswe Jean de Dieu yavutse mu 1995 avukira I Montemor-Novo muri Portugal, akaba yaravukiye mu muryango w'abakene. Jean de Dieu bisobanura Imana igira ibambe. Umuntu witwa iri zina hari ibintu byinshi bimuranga. Hari ibyo akunda, hari uko yitwara mu bandi, hari umukobwa yifuza ko yakundana nawe bigashoboka, ndetse urukundo rwabo rukaramba. Muri make Jean de Dieu akunda kumva vuba. Iyo umubwiye ikintu ahita cyumva ndetse akagira n'ishyaka ryo kugira icyo gusubiza. Jean de Dieu akunda gukora ibintu bye vuba, ntabwo akunda ko ibikorwa bye bimara igihe kirekire. Aha bivuze ko niba yiyemeje gukora ikintu runaka, Jean de Dieu atuza ari uko agikoze. Jean de Dieu yakira ubuzima bushya vuba. Abantu benshi kumenyera ubuzima bushya birabagora cyane, ugasanga batangiye kurwara uturwara twa hato na hato, atangiye kugira krima yamuzonze, yarwaye amagrippe. Oya, Jean de Dieu akunze guhita amenyera ubuzima bushya agezemo, ariyadapta. Jean de Dieu akunda kwikurura aho bari kumwe. Aha bishatse kuvuga ko akunda kwikurura inshuti nyinshi, akunda abantu bamukikiza. Abo bari kumwe abikunda akazaho kugira ngo abagire inshuti. Ni wa muntu muhura rimwe agahita avuga ati wamaye akanimwe kawe, nagukunze, uri umunyamurava, mbega, oh my gosh, you know. Yego, uwo ni Jean de Dieu. Abantu bitwa ba Jean de Dieu rero baritonda, ariko bakunda gutoranya ibyiza iyo bagiye gutoranya umukobwa bazabana nawe. Muri make bakunda umukobwa udafite inenge. Abitwa ba Jean de Dieu kandi bakunda imirimo y'ubucuruzi. Mu mirimo ba Jean de Dieu bakora, bakunda gukora ubucuruzi, ibintu bituma bavuga. Ari nayo mpamvu uzasanga bakunda kujya mu biganiro maka ku ngingo runaka, ndetse ugasanga bari gutanga ibitekerezo byinshi cyane. Bamwe mu bo bari kumwe bagatangira kuvuga ko ba Jean de Dieu biyemera. Ikindi kiranga abantu bitwa gutya, bakunda ibintu bituma bahanga udushya. Muri make bakunda kuvumbura. Iyo abonye ikintu ntagisobanukirwe, usanga afite amatsiko yo kumenya byinshi birenzeho kuri icyo kintu ku ngingo runaka. Ba Jean de Dieu rero ngabo bakunze kurangwa no gushaka gushimisha bagenzi babo. Bakunda gutoranya ibyiza cyane cyane ku mukobwa bazabana. Bumva bashaka gushaka umukobwa utagira defo, ya sans defo, uriya mwiza nyine uruta abandi. Ba Jean de Dieu bakunda kuvuga cyane ku rwego iyo muri kumwe, ushobora kumva yiyemera, yavuze yivuzeho cyane, bagira bangenge, agira ngiye cyane. Ngayo nguko rero abitwa ba Jean de Dieu, nuko baba bamezi abenshi. Niba nawe wifuza ko ari izina twagusobanurira, twandikire ubundi tuzakugezaho ubusobanuro mu nkuru yacu itaha. Nitwa Viviane, ndabashimiye. Iyi gari izina Jean de Dieu. Tuvuye kuri Jean de Dieu rero, reka turebe noneho hamwe izina ryitwa Solange, izina ry'umukobwa ugira igikundiro. Solange ni izina rikomoka mu Kilatini, aho risobanura Olemnis, bisobanuye umunyamideli, religious. Bimwe mu biranga uyu mukobwa rero witwa Solange, umunyagikundiro. Solange ni umukobwa ugira igikundiro cyane pe, uzi kwisobanura no kuvugira mu ruhame. Usanga akunze kuba umwanditsi, umuririmbyi ndetse n'ibindi. Akunda isuku haba hari hose, haba ku mubiri we ndetse n'aho agenda hose. Solange aritanga, agira umwete mu kazi, yumva yayobora aho kuyoborwa, ariko usanga agira amahane. She's too aggressive.
Akunda ubwigenge n'umudendezo nubwo ari umuntu urangwa n'umutima mwiza, ntakunda kurambana n'inshuti ze kuko aba yumva ibyifuzo by'ari itegeko. Bamwe mu birangire rero bitwa ba Solange, hari Solange Knowless, ni umunyamideli kazi, umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo ndetse n'umunyamideli. Ndabashimiye rero nk'uko nabibabwiye, tuzaba tubagezaho amazina atandukanye, ibisobanuro by'amazina atandukanye. Wowe witwa nde? Ndagushimiye, twandikire muri comment kugira ngo tuzajye tubona niba ushaka ko dugusobanura izina. Niba turakora subscribe, kana kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izajya bayabateguriye. Ndabashimiye.